bwonko, ubwonko wamara kubumukuramo ukabushyira mu wundi muntu. Surgery ഇതിനെക്കുറിച്ച് എന്തെങ്കിലും ഒരു വിവരണം നൽകി. Icyo nicyo kintu nshaka ngo tuganireho, dogita. ഇത് സാധ്യമാണോ? Ese ubundi birashoboka yuko wabaga umuntu ukamukuramo ubwonko ukabushyira mu wundi? തീർച്ചയായും സാധ്യമാണ്. Birashoboka cyane. 1818-ൽ തന്നെ body to Kuri iyi si ya Nyagasani, gutanga amaraso byatangiye kubaho mu mwaka w'1818. Body blood transplantation നടത്താൻ Nibwo bwa mbere guhererekanya amaraso byabayeho kuri iyi si. തുടങ്ങിയിരുന്നു. ഇപ്പൊ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ Muri iyi minsi tugezemo, transplant അല്ല umuntu kuba yatanga impyiko, ധാരണയാണ്. Agatanga umutima we, ഇപ്പൊ ni ibintu bisanzwe mu buzima bwacu bitewe n'uko twamaze kubona yuko bishoboka. ഈ brain transplant surgery ധാരാളം Natwe rero twakoze isuzuma ryacu, dufata ubwonko bw'inkende, കുരങ്ങുകളിൽ tubushyira mu yindi nkende. പരീക്ഷണം നടത്തി Birangira ya nkende dushyize mu bwonko ibayeho kandi iba neza. വിജയിച്ചിട്ടുണ്ട്. ഗവൺമെന്റ് അനുമതി നൽകുകയാണെങ്കിൽ Niyo mpamvu natwe dutegereje igihe cyose leta izaduhereza uburenganzira. മനുഷ്യരിലും ഇത് ചെയ്യാൻ കഴിയും. Iri suzuma ryacu tuzarikorera ku kiremwa muntu. ഹാർട്ടും കിഡ്നിയും ഒക്കെ അങ്ങനെ മാറ്റാം. Umva dogita, ingingo wari umaze gutanga uvuga yuko umuntu ashobora gutanga umutima we, agatanga impyiko, ibyo ndabyemera, ni ibintu tumenyereye tuzi. പക്ഷേ brain Ariko മാറ്റുന്നത് കൊണ്ട് iyo ngingo yo kuvuga yuko umuntu ashobora gutanga ubwonko bwe, മനുഷ്യർക്ക് എന്ത് പ്രയോജനം ntabwo ndi kubyumva neza. Dogita, dusobanurire. നമ്മുടെ ഗണിതശാസ്ത്രജ്ഞൻ രാമാനുജന്റെ Umva wa munyamakuru we, brain ibaze turamutse dufashe ubwonko bw'abahanga bagiye babaho, urugero rw'umugabo wari sheki, ni wa mugabo bagiranye amasezerano ngo uri mu bihugu by'Abarabu byo gucukura amavuta. Dubai ഹെഡ്ക്വാർട്ടേഴ്സിലേക്ക് വരാൻ പറഞ്ഞിരിക്കുക. Sheyiki avuze yuko imwe yose amezi 2 ntihagire ikintu na kimwe kiba kibi. നീ ഒന്ന് ചുമ്മാ. Vijay, urimo urakora ibiki? Ceceka wa mukobwa we, ceceka bwana. Bwangu umunsi w'ejo ngomba guhita nerekera Dubayi, mukire vuba. Sawa nyakubahwa Vijay. എന്റെ അച്ഛനാണ് വന്നപ്പോ തുടങ്ങി. Papa wawe yapfuye. ബിസിനസിനെ പറ്റി Ariko ndabona bitaguhangayikishije. പറയുന്നല്ലോ. Wowe witaye kuri bizinesi gusa. ഞാനെന്താ ചെയ്യണ്ടേ? Ceceka, urimo uratekereza ibiki? Twamushyizeho ikirego cyo kunywa urumogi akiri muto. Entry ചെയ്തേക്ക്. We, bakwita ndetse? സത്യം. Banyita Satiya. ഒരു ജാ നീളമില്ലല്ലോ. Reba uburyo ungana wacana we. നീ കഞ്ചാവ് വിൽക്കുന്നു. Gute watangira gutwara ibiyobyabwenge n'imyaka ufite? ഞാൻ Nyakubahwa, താങ്കൾ nta kintu na kimwe nigeze nkora. എല്ലാരും കള്ളം Ibintu byose abantu ba polisi bari kuvuga, bari kubesha. പറയും. നമ്മള് കള്ളം പറഞ്ഞു. Urumva kino cana kivuze yuko abapolisi twese tujya ruswa, turi kubesha. ഇതൊക്കെ എവിടെ ശരിയാവുന്ന? Mugifate mugende mugifunge. Dore umukuru wa polisi nawe ngaramutanga. Violent ആയേക്കും, ഒന്ന് സൂക്ഷിച്ചോണം. ഒരുപാട് റൂഡായിട്ടൊന്നും ബിഹേവ് ചെയ്യണ്ട. എപ്പോഴാ സാറേ? Nyakubahwa, അത് ഇവിടുത്തെ ahantu nzahava ryari? നിന്റെ പെരുമാറ്റം പോലെ ഇരിക്കും. Wa mwana we, kugira ngo uve hano bizasaba uko uzaba witwaye. Niwitwara neza niwo bazakurekura. പോകുന്നത്. അപ്പൊ എന്റെ അനിയത്തിയെ കാണാൻ പറ്റില്ലേ സാറേ? ഇവിടുന്ന് None se ndabona mushiki wanjye gute, nyakubahwa? നിനക്ക് പുറത്തു പോകാനൊന്നും പറ്റില്ല. Ntabwo byashoboka yuko uva hano wa mwana we. Niba ushaka guhura na mushiki wawe, uzamusabe aza gusure. എന്റെ അനിയത്തിക്ക് Ibaze, umwana nta nubwo azi ibibera muri gereza. Umwana ari kubaza ba fandi ati: "Nyakubahwa, ndaje kureba mushiki wanjye ryari?" Fandi akamubwira ngo ntabwo byashoboka yuko uva hano, ahubwo niba ukeneye ko mushiki wawe akubona, muhamagare agusange hano. Mu yandi magambo, uyu mwana nta nubwo azi ko ari muri gereza, ni umwana muto. Mureba, reka manze nkubwire sasa. Wumva amagambo y'umupolisi, namwe Banyarwanda aya magambo bafashe. Umva amagambo sasa y'umupolisi: wa musore we, hano hanze hari abagabo benshi bameze nka Sodari. Sodari ni wa mugabo wari warashimuse mushiki we akamwica. പുറത്തുണ്ട്. Hano hanze hari abagabo benshi babi. ഇനിയും കൊലപാതകങ്ങൾ ചെയ്ത് നീ Ntuzigere ugerageza kongera kwica umuntu na rimwe, നിന്റെ ജീവിതം നശിപ്പിക്കരുത്. Kubera ko uzaba wangirije ubuzima bwawe. ഇനി ഞാൻ തെറ്റൊന്നും ചെയ്യില്ല sir. Yego nyakubahwa, sinzigera mbikora. കഴിഞ്ഞ ഞങ്ങളെ ഒന്നും മറന്നു Umunsi wageze hanze, Satiya, പോകരുത് സത്യ. ntuzigere wibagirwa yuko വേണമെങ്കിൽ hari abapolisi. Ubyumve neza, umunsi wageze hanze nitumara ko gusohora, ntuzigere wibagirwa yuko hari abapolisi bashinzwe kurenganura abarenganye. ധൈര്യമായിട്ട് ചോദിച്ചോ. Kandi nugira umwaka ukagaruka hano muri gereza, ntuzigere unsaba ubufasha. എനിക്കൊന്നും വേണ്ട സാറേ. Ntabwo ndetse na n'ubu ngubu uracyameze nk'uko wari umeze. സാറിന്റെ അഹങ്കാരം. Uracyafite ubwiyemezi bitewe n'uko uri umukire. പണം ഉണ്ടെങ്കിൽ എന്ത് തോന്നിയ ദിവസം Uribwira yuko ushobora gukora buri kimwe cyose ukoresheje amafaranga. കാണിക്കല്ലേ? Niko ubitekereza. ചോദിക്കൂ sir. Ndakwinginze, saba ikintu cyose ushaka. ഞാനത് സാധിച്ചു. Ndaza kugikukorera, mbabarira. എന്നെ മാത്രം. Mbabarira, Satiya. തിരിച്ചു വേണം. Ndifuza yuko umugarura, Satiya. റാണി മോളുന്ന് പച്ച കുത്തിയ Ndashaka yuko umugarura umubiri wa Satiya, കയ്യിൽ ndetse nkabona n'akaboko ke kari kanditseho tatouage, akaboko ke kari kariho tatouage, tatouage yari yanditse ni pata. വേണം. Uranyumva neza? എനിക്ക് തിരിച്ചു തരണം. Ndashaka ibindanga byanjye byose mwarimbuye mukabyangiriza. ഒരു കുഴപ്പമില്ലാതെ അനിയത്തി Ndifuza gusubira muri bwa buzima nari nsanzwemo, hahandi nahuraga n'ikibazo ngakimenyera, എന്റെ ജീവിതം hahandi nari mfite amahoro. തിരിച്ചു വേണം. Ndi gushaka mushiki wanje. വേറൊന്നും തോന്നരുത്. Numvate nabi wa mugabo we. Umva amagambo y'umusore sasa, numvate nabi. നിങ്ങളുടെ പ്രശ്നം എന്താണെന്ന് എനിക്കറിയില്ല. Ntabwo nzi ikibazo icyo ari cyo ngo menye ikibazo cyatangiye ute. അതെന്തായിരുന്നാലും Gusa uko byamera kose, ikibazo uko cyaba kimeze kose, ഒരു പെണ്ണിന്റെ ദേഹത്ത് കൈവയ്ക്കുന്നത് ni ikosa rikomeye cyane kuzamura ukuboko kwawe ngo ugiye gukubita igitsina gore. ഇത് കൊള്ളാലോ. Wenda bari mushenzi uri hano. പത്ത് രൂപ കാശ് പിച്ചയായിട്ട് വാങ്ങിച്ചു. Niba ufite ikibazo cy'ubuzima ushaka gusabiriza, നമുക്ക് wari kumbwira nkaguhereza 10. ഇതുപോലെ ഇടയ്ക്ക് ഒരു Gusa nuramuka wivanze muri ibi bibazo ukigira umucamanza, സാധനം വന്നിട്ടുണ്ടല്ലോ. Ibintu biraza kugucanga. പോടാ. Ndaza kugukubita kandi ndakwangiriza. ഇവിടെ തൊട്ട് Genda. വരും അല്ലേ? അങ്ങനെയാണെങ്കിൽ Niba ubabajwe nuko uyu mugore nicyo ngiye kumukubita, കാശ് നീതാ. ngaho mwishurire amafaranga. Sogokuru, sindi gusobanukirwa n'amagambo uri kumbwira. നിനക്ക് നഷ്ടപ്പെട്ട റാണി അന്വേഷിച്ചു Wa musore we, urimo urashakisha mushiki wawe bita Rani, mushiki wawe wabuze kera ukiri muto. എന്നാൽ കഷ്ടപ്പെടാതെ സമ്പത്ത് നിന്നെ Gusa wa musore we, wabonye ikibwirwamanakazi bita Lakshmi, തേടി വന്നിരിക്കുന്നു. Ukibona utagishatse n'umunsi n'umwe, ariko urakibona. Uranyumva neza? സാധാരണ മനുഷ്യനായിട്ടല്ല Hari ikintu gikomeye cyane cyatumye uvuka, wa musore we, നിന്റെ ജനനം. Ukaza kuri iyi si. ഈ സാധുക്കളായി ഇവരുടെ മുമ്പ് Uruhare runini rw'aba baturage, wa musore we, നിനക്കും പങ്കുണ്ട്. Ni wowe urufite. Ahazaza h'aba baturage, ni wowe uzamenya ngo aba baturage bazabaho ute. നീ വിചാരിക്കുന്നത് പോലെ മനുഷ്യൻ Ni wowe urufite. വിചാരിക്കുന്നത് പോലെ ജീവിക്കാൻ Nuramuka ukomeje gukora wowe ugakora ibyo ushaka mu buzima bwawe gusa, ഇവരെയൊക്കെ ആരാ നോക്കത്തിൽ? Urumva ninde uzita kuri aba baturage? നിന്റെ സഹോദരിയെ പോലെ Abakobwa benshi ibihumbi n'ibihumbi bameze nka mushiki wawe bita Rani ആയിരം babayeho ubuzima bubi bayeho. കണ്ണീരും കഷ്ടപ്പാടും കാണുമ്പോ Ubu ngubu bamaze kubona agahinda n'amarira y'aba baturage baryamye ku mihanda, wabonye ubuzima babayeho. വിഷമം തോന്നുന്നു. Ubundi ni ukubera iki bikubabaje? Ni ukubera iki bikubabaje, wa musore we? വെച്ചാ Impamvu bikubabaje rero, wa musore we, ni iyihe? Ni iyi. നിനക്ക് അവരുടെ വേദന അറിയാം. Nuko ushobora kwifatanya nabo mu gahinda bafite, ukisanisha nabo. അവരുടെ കഷ്ടപ്പാട് Kandi bavuze yuko abo bose bisanisha ആരെന്നോ n'abababaye igihe cyose bari mu gahinda, അവനാണ് ദൈവത്തിന്റെ nibo biswe abana b'Imana. പുത്രൻ. Ye! നീ ദൈവത്തിന്റെ മകനാണ്. Nawe rero uri umwe mu bana b'Imana. Byonyine kuba uri kubona agahinda bano baturage bafite, ukifatanya nabo, bikakuba tugwenda ku bicuruzwa aba bakene bakenera. Ndashaka ngo dutangire tubishyire ku isoko, amafaranga ari hasi cyane. ജനങ്ങളിലേക്ക് എത്തിക്കും. Guturuka kano kanya, igihugu gifite umutungo kamere, ആരും മരിക്കാനും പാടില്ല. Nta muntu n'umwe wagapfuye yishwe n'inzara muri. Ndagira ngo mutangire mukore kwizi ahantu hatandukanye ibyo kurya, abaturage babone ibyo kurya. ഇങ്ങനെ എത്ര നാളെടുക്കും? Nyakubahwa, wowe unyungirije, bizatwara igihe kingana iki kugira ngo bitangire gukorwa? അടുത്ത വർഷം തന്നെ. Nyakubahwa, twazabikora mu mwaka utaha, ndakeka nibyo byadufasha, turakwinginze. Ibi nibyo muze yabasiza, mubyibuke neza. Akababwira ngo mukore ibiti yaturutse ku isabuni. Isabuni yaguraga amarupi 7, aka kanya yayimanuye iri kugura amarupi 3. Ndetse iyo umaze kugura isabuni bakongereza uburoso na Colgate. ഒരു kilo Ikiro kimwe മികച്ച അരി cy'umuceri cyaguraga amarupi 9, yakimanuye agishyira ku marupi ഒരു litre പാൽ Ikiro cy'isukari cyaguraga amafaranga 40, yagishyize ku marupi 10. Abambaraga silipa bazigura 12,000, yazigisha 1200. 23,000 രൂപയ്ക്ക് Ndetse yavuze yuko ari n'inzu zigiye agiye kubakira abatishoboye. Portable സൗകര്യം Inzu buri muturage wese yaguraga 230,000, ubu ngubu agiye kuja arayigura ibihumbi.